Komera mubyeyi, ntakomere ndamukomeje niyubahwe arakomeye narindwe ni umuntu nk'abandi, abarera wenyine yisenga nta nyirasenge, aratera akiyikiriza uyu mubyeyi wabeshywe urukundo ari urukonda rutemba ku matama yombi nako kuri ayo maso. Ngo uwamutanye abana amusiga iheruheru, umutima ukunda arawutatira awutera agahinda, aramukamura umumaramo ubuntu ngo abure umumaro yangare. Ariko yanga guhunga asigarana ubwo buntu n'ubwo bumuntu ngo arere abo bantu, abana barera ari umwe umwe undi arorongotana aho hose. Uko mumubona agenda muri uwo mwambaro w'ababyeyi, burya si umubyeyi ni umusongarere, barababeshya, ibyo ni ugusonga no gusogota iyo mitima y'abandi, ariko siko atari n'umugore ntabe n'umugabo, ndamwita iki nimumbwire? Ngaho wamfasha tumuhe izina nka wa wundi, naba nawe yagiye yemye nta pfunwe nta cyasha, iyo ubipfanye areba ahagaze tumureba turamuha irihe? Ngo uwafashe mu mifuka cyane areza agatuza akaya nk'uko itashye kure cyane aho itazi, ataye abana yarababyaye, atetereje umutima wamukunze, yibagiwe ibibondo yibuka kwikunda akandagira cyane ngo ni umuntu w'agaciro, yaracuyutse kera mu kivugo cye ngo nitwa naka mfite abangaba, aravuga abo yabyaye atazi aho baraye haba icyo bariye, baroga nabi barakabwirira iyo nawe nirubebe mu bandi. Reka mpumurize uyu mubyeyi wasaritswe n'umuruho akawugira umwitero, burira akawuhamagarira kuryama mu ijwi rituje n'umutima usobetse amaganya menshi ati muruho ngwino uryame nashashe. Komera disi mara agahinda kandi mu mararungu, erega ndavuga wowe urara rwa ntambi ntambamye ari zose, ariko ukusa ikivu utivovota ngo utavundira abo baziranenge. Uri umubyeyi ukaba isoko y'urwo rukundo, kwihangana wabigize intego, ndavuga wowe udahanga urukundo nka twa dushya baririmba, isoko yarwo idudubizamo uwawe. Komera shenge, reka jye ndabizi nawe arabizi, rega nabo barabizi, barayizi imirimo yawe, barayizi imihati, ayo majuru yose abundikiye ibicuku byose, humura avomerera zirakura zikuvugisha ushira agahinda. Ibutotsi ngo mutahe abundikiye abo bana, udutoki twiza tubakorakora hose, amatwi ku mazuru asuzuma umwuka, umutima uterera muri uwo mubyeyi, uri byose intwari zihiga zose, ni ukuri kose nta muganga ugusumba. Ni umubyeyi wibana ntiyibe, ntiyinuba, ntiyijana, ntiyijujuta, yuje urukundo, nyamara kandi ararushye cyane, yewe nawe twashyira hamwe twamuruhura, agatora agatotsi akanya gatoya agahumeka, dore nawe ni umuntu. Nguwo arabazwa abana n'ibyabo byose, arabazwa ibibatunga n'ayo mashuri, amafagitire aravuza ubuhuha, abishyuza bari ku muryango, ninde ukomanze ku rugi rw'uwo muganga? Nta wundi ni wa mubyeyi ugarukanye umwana, ariko nk'uyu azaruhuka ryari? Komera shema jye ndabizi, barabizi, erega nawe arabizi, ariko ni icyohe mu bindi, kireke cyohohe we wuse icyo kivi cyawe. Ndavuga we wibana, ndavuga wowe ubarera uri umwe, ndavuga we mubyeyi uduhekeye twese, ukabikora utinuba nta gihembo, ikiguzi ari iyo miruho yawe. Ndavuga umubyeyi wibana, umubyeyi ubarera ari umwe, umwe utera akikiriza, yarashatse agatambuka wenyine, waratatiye urwo rukundo, ukajya guta ibitabapfu hakurya mu byo ntazi, ukamutana abana akababumba, akabarinda gutatana ngo adatatira icyo gihango. Kurera ni umurimo urabizi, urabasiga uragenda, bamusigira bose, afata iry'ubutwari ugabana ubugwari. Uri ikigwari kandi uri ikibwa, nsubire mu byumvi n'imbwa zinamba kuri ba shebuja, wowe uri icyo ntazi ntanumva. Ndavuga uwo mubyeyi wibana urushywa n'iminsi muri ayo marira menshi, muri iyo mirimo n'iyo miruho yose, nyamara atinuba ariko ararushye cyane. Humura mubyeyi jye ndabizi, barabizi, erega nawe arabizi, ariko ni ikigwari kandi ni umurwayi akwiye muganga. Ni umunyabwoba uhunga inshingano ngo adahangana n'ibyo yahanze, ubugwari bukamutera guhunga, agatinya kugutera iyo ngabo mu bitugu akabigutana, agatana ahunga ngo uzabatunga ubitunganye, uhangane nabyo byose, erega arabizi ko uri intwari ariko ntiyabyitwaza, nabikubwiye ni umurwayi, murekeye uwo mongana azavurwa n'iminsi nawe ndayizi. Ndaguhumuriza mubyeyi wowe ubarera uri umwe ugatambuka wenyine, yagusezeranyije gutambukana nawe iteka, umutima ukunda akawutikuramo icyo cyuma, akagusigira icyo cyuho kiticwa n'ubonetse wese, ariko humura haracyari ibyiringiro by'ahazaza. Bucya bwitwa ejo tegereza uw'ejo, bucya bucyana ayandi, uyu munsi turarira ejo tukaririmba, humura nutagwa isaro uzahozwa. Nabikubwiye jye ndabizi, barabizi, erega nawe arabizi. Komeza ube intwaro, ukomeze ibyo bibondo bibundikira ubirinde, n'ibyo bihembo by'iyo miruho yawe, wigwe isari itegereza iryo kamba, uzatamirizwa n'ibyo byuya urimo wiyuha none. Wintinya ndi umuturanyi mwiza kandi nabikubwiye jye ndabizi, nabo barabizi, erega nawe arabizi, ariko ni ikigwari kiguye aho utazi, kombonga uri umubyeyi biragatsindwa, ni umurwayi w'indembe nagirirwa ubuntu azakira agaruke mu bana, afate inshingano z'umubyeyi kandi umukunzi. Ngwino usange ndi umuturanyi mwiza, humura nzakumva, nsigira abo bana uruhuke ku kanya, uture agatotsi gakeya ukomeze urugendo, nyifungurira tuganire usohore iyo ntimba, humura nzakumva nabikubwiye jye ndabizi. Komera ukomeze umutsi biragoye ariko biragiye, bucya bwitwa ejo nabikubwiye, reka kwiheba ngo wihebure uhebe ubuzima bwawe, ubu ntibukiri ubwawe, ni ubw'ibyo bibondo n'ubuheba urabuhitanye ubwabo. Dore we yarabataye umurusha ubutwaro, batwara bose ubikora neza turagushima, barakura neza turabireba tutabikubwira ariko tubizi twese kuri intwari. Komeza ube intwari urinde ubuzima bwawe n'ibikomere unyitabaze tuganire, ungane ngufashe ibyo nshoboye kubaho ni ukubana umutwe umwe wifasha gusara. Wikwiye kubwo buzima bwawe, baragushaka baragukeneye ni wowe bareba, baragukunda ntawe muhwanye, rega ntawagusimbura nawe urabizi, kandi abo wabyaye ni wo muryango. Komeza ubutwari intwari yacu, ndakwita intwari wowe utwaranira kunesha ugaseruka aho rukomeye n'ubundi urugamba rugomba intwari. Komeza uzamure abo bana n'iryo darapo ryawe, iki ni ikirangantego cy'ibihe byose, nkundirwa gutabara ntuzabibona tutakureba, ntuzabibona batakureba ngo bakuririmbe ubwo butwari bikiranya ngo uri inyamibwa mu babyeyi, ndavuga umubyeyi wibana, ndavuga wowe barera uri umwe. Niba uki ukabona wabyutse ujya utera hejuru uti ndatsinze, ushimire iyo Mana iguhaye iyo ntsinzi, uzamure ibiganza dore urahise undi uraje, ubigire intego intsinzi bibe buri munsi uko bwije n'uko bukeye, uti ndi intwari n'uyu uragiye, nkomeje urugendo intego ni ukurusoza nkabagezayo bahagaze bose. Nuhaguruka kubageza kuri bisi bagannye ayo mashuri utere hejuru uti uyu ni umugati wanjye w'umunsi dore baragiye nawe ngikoze neza, utegereze uwo mugoroba batashye utemba akanyamuneza uti ndi umubyeyi wibana ubarera neza, ariko intsinzi y'umunsi nyitahanye yose. Erega sinibagiwe imiruho y'umugoroba batashye kugeza baryamye, harimo byinshi biruhije cyane ariko kandi byiza cyane, ni iby'igiciro bigomba ikiguzi cyinshi, urarushye ndabizi ariko barandate uzabagera niyo rwose yiba ariyo ntego. Yewe mukoresha ita kuri uwo mubyeyi witegereza ko akubwira akanwa kuzuye byinshi kubisohora biramugoye, umutima usabitswe n'intimba gusobanura amagambo biramugoye. Mwumve wimuhutaza reka kumusonga umwongerera uwo musonga musengerera ibyo bikwiye musigasira sigasiye benshi, ni umubyeyi wibana, ni umubyeyi ubarera ari umwe. Muturanyi wanjye jyewe nawe twashyira hamwe twamwegera twamufasha abo bana nawe akaruhuka, twamuganiriza agatuza tukagabanya iyo ntimba imutimbagura ijoro n'umunsi, twamwibutsa ubwo butwari tubona twese, twamuha urwo rukundo n'uwo muntu twamufasha urwo rugendo akabagezayo bose. Uri intwari mubyeyi nongere mbikubwira, urugamba rwawe rugira intego, iyo ni intambara y'urukundo, abo ukunda ngabo barangaje imbere yawe nabo baragukunda nabikubwiye ntawugusumba, uwo ni wo muryango ntubate mu nama ngo basige ugende bagushake batakubona bagukorakore batagushyikira, ubatera intimba y'ibihe byose, ubasigire icyo uhunze ubarage icyo wanga warababyaye. Nta kindi ni agahinda ko kubura umubyeyi wikwiyambura ubuzima bwawe ngo ubuhwanye na cya cyohe cyabagutanye, basige ugende basigare ibangara. Uramenya utabura ubwenge ukiyambura ubuzima bwawe, isazi itagira umujyanama ikurikira umurambo mu mva. Ndavuga umubyeyi wibana, ndavuga wowe ubarera uri umwe, ndavuga wowe ntwari mara agahinda, ndavuga wowe utwaranira kunesha, ndavuga inyamibwa y'umubyeyi, ibendera rihora mu kirere, ikirangantego cy'ibihe byose, ikamba rye ni urukundo. Ni wowe mubyeyi wibana, ni wowe ubarera uri umwe, nyemerera useruke buri munsi, userukane ubwo butwari, userukane iyo mirimo n'iyo miruho yawe, impumuro y'ibyo byuya byuje urukundo n'iyo nseko nziza itanga icyo cyizere, humura turagukunda ducecetse nyamara tubizi byose. Uyu mubyeyi yubahwe kandi tumuhe impundu n'amashyi menshi, nawe unkundire ubagerane bose, iryo ni ryo kamba ry'ibihe byose, ntuzaryambara tutakureba, komeza ubutwari utwaze igitwari mubyeyi mwiza, intwari baruta bose. Komera shenge we wabaye intwari, fata ijambo ni wowe urikwiye, tera hejuru uti ndi uwo mubyeyi dore ubikora neza turagushima, turagarura uririmbe wikome ku gatuza uti ndi intwari, uzaba uguhiga muzatabarane tumurebe. Nitwa Jeanne Umunezero.